hari umuntu ushobora kumva umuziki mwiza akarira, abandi bakazunguza umutwe, undi agasesura umeza. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Ni iki gituma umuziki ukora ku mubiri no ku marangamutima y'umuntu ku rwego rugezaho bigaragara inyuma ku mubiri? Kubera iki mu bukwe, mu mubatizo, mu gushyingura, mu ishuri, mu birori by'igihugu, mu kababaro k'igihugu, mu rusengero, mu kuragura no gukora bumwe mu buvuzi gakondo bwa Kinyafurika hose baririmba? Mu minsi mike ishize mu Rwanda hatangajwe isubukurwa ry'ibitaramo by'umuziki n'ibitaramo ndangamuco kubera ko abantu bari babikeneye. Ni izihe ngufu umuziki ufite ku buzima bw'umuntu n'ubw'izindi nyamaswa? Kubera iki umuziki ukora ku bantu bose hatavuyemo n'umwe? Kubera iki buri wese amenya kuririmba ntawe ubimwigishije nubwo twese tutaririmba ku rwego rumwe? Kubera iki buri wese agira umuziki akunda cyangwa se umukora ku bwonko uko byagenda kose? Uyu munsi iterambere ry'ikoranabuhanga ryatangiye kuzamura ibibazo n'ibitekerezo bishya ku muziki. Hari n'abajya kure bakavuga ko umuziki ushobora gutuma umuntu amenya ubwenge kurusha uko yari ameze mbere. Umuziki ushobora kuvura. Muri iki kiganiro turifashisha ubushakashatsi bw'umunyamuziki Bobby McFerrin ndetse n'umushakashatsi mu mikorere y'ubwonko Daniel Levitin, maze tureba akazi umuziki ukora ku mubiri wacu ku buryo bidasaba umuntu kuba yarumvise aho baririmba kugira ngo akunde indirimbo runaka. Nge namwe hari indirimbo twakunze nyamara tutazi n'ibizikoraho, maze umuntu akarizwa n'injyana idaherekejwe n'amagambo cyangwa se agasesura umeza nta bukonje bwabayeho cyangwa se ukundi guhinduka kw'ikirere. Kumva baririmba byonyine bikagira ingaruka ku ruhu. Byigeze kutubaho kumva indirimbo ku nshuro ya mbere maze ukumvuzanya amarira mu maso, ukumvugiza agahinda muri wowe? Uwo ni Daniel Levitin, umuhanga mu mitekerereze n'imikorere y'ubwonko. Ntekereza ko isano ikomeye iri hagati y'umuntu n'amajwi y'umuziki ari uko igice cy'ubwonko umuziki ujyamo tukimara kuwumva ari nacyo gice kibika amarangamutima akomeye mu buzima bw'umuntu. Byose bishingiye ku kibazo cy'ikintu gitera urumeza. Ni iki gituma umuntu yumva umuziki runaka akazana turiya duhere tumeze nk'utwo ku ruhu rw'inkoko? Bigenda bite kugira ngo amarangamutima y'umuntu azamurwe n'uko hari inota ry'umuziki riri hejuru cyangwa se ritinda ugeranije n'irindi? Hari abashakashatsi mu bumenyi butandukanye bafashe icyemezo cyo gusuzuma umuziki mu mubiri w'umuntu nk'uko bamusuzuma bamushakamo udukoko dutera indwara. Isano yacu n'amajwi y'umuziki itangira hakiri kare cyane. Umwana mu nda ya nyina atangira kumva amajwi afite hagati y'ibyumweru 17 n'ibyumweru 19. Mu mezi 5 yonyine umwana mu nda ya nyina aba yatangiye kumva. Kuri aya mezi uyu mwana batuye mu isi iri mu rusaku rw'umutima wa nyina utera ndetse n'umwuka yinjiza cyangwa asohora mu gihe ahumeka. Urunguru ntabwo ari urusaku rwamubuza kumva ibibera hanze y'umubiri wa nyina, gusa uyu mwana amenye hakiri kare gutandukanya amajwi asanze yumva y'imikorere y'umubiri wa nyina n'amajwi y'umuziki uri hanze, kubera ko nk'uko babyiga mu iyiga amajwi, amajwi yose abaho by'umwihariko umuziki akorwa n'imitingito cyangwa se ugutigita k'umwuka cyangwa ugutigita k'ubusa vide gutewe n'ikintu runaka. Nibyo bita onde. Onde ni udutigito duto tw'ahantu runaka hadafatika cyangwa se vibration, niba aribwo byakumvikana neza. Amajwi ni uwo mutingito ukwirakwira mu kirere. Abanyabugenge bo bavuga ko ijwi ari umutingito cyangwa se vibration cyangwa se urugendo rw'umwuka uva ahantu hamwe ujya ahandi ariko ukagenda utigita uvibra, niba hari uwabyumva neza gutyo. Hari n'abifashisha urugero rw'umuyaga iyo urimo guhuha ari mwinshi ufite umuvuduko munini, hari ubwo wumva usa n'uvugiriza. Itandukaniro ribaho hagati y'amajwi abiri, nk'urugero ijwi ry'amashyi bakomye n'ijwi ry'umurya wa gitari, ni itandukaniro rishingiye ku bwoko bw'umutigito cyangwa se vibration yabayeho. Niyo mpamvu mu gucuranga gitari bahinduranya intoki bagenda bakandisha ku murya, kubera ko baba bagomba guhinduranya umuvuduko n'uburyo umutigito urekurwa n'uko bakoze ku murya wa gitari uva kuri gitari kugera ku gutwi kuwumva. Ubashije kurebesha amaso yawe umwuka utigita iyo bakoze ku murya wa gitari, wajya ubona ko umutigito wavuye ku inota runaka utandukanye n'uwavuye kuri indi bishingiye ku muvuduko wawo cyangwa se inzira wanyuzemo ndetse n'ubutinde bwawo mu rugendo. Iyo bavuga ngo amanota y'umuziki, baba bazi neza ibyo barimo kuvuga. Baba bazi ngo iri nota rivuga gutya, bisobanuye ko umutigito w'umwuka usohoka kuri buri nota uba wihariye guturuka aho ijwi rivugiye kugera rikugezeho.
Ibi bisobanura neza ko tubaho nk'abibera mu nyanja y'imitigito cyangwa se vibration. Aya ma vibration rero dushobora kuyumvisha buri gice cyose cy'umubiri. Ngiye impamvu ushobora kuzumva indirimbo nziza maze ugasesa urumeza. Kubabizi cyane amajwi cyangwa se amanota y'umuziki ushobora kuyumvisha buri gice cy'umubiri. Ni nkaho umubiri wacu wose ari ugutwi kunini. Tukivuga ku gutwi, kuri benshi muri twe imitigito cyangwa se vibration z'umwuka zitewe n'ibyuma by'umuziki zigera ku bwonko zinyuze mu gutwi. Ugutwi niko guhindura imitigito cyangwa se vibration mu bimenyetso cyangwa sinyumvirizi zishobora kwakirwa n'ubwonko. Sinyon nerve kubera ko ntabwo izi vibration cyangwa si imitigito ariyo yakwinjira mu bwonko uko yagaturutse mu muziki. Iyijwi rikubise ingoma y'ugutwi rihita riteza umutingito mu cyo bita cochlea. Iki ni igice cy'ugutwi gikozwe nk'umubumbe. Icyo gice nacyo gihita kinyeganyeza icyo bita serire siri, nacyo gihita cyohereza ibimenyetso by'amajwi. Utunyangingo twa cochlea two ku gice cyo hepfo duhita twohereza ibisa n'amashanyarazi bijya kurwanya ya mitingito cyangwa vibration. Ku gice cyo hejuru cya cochlea ho haturuka udutingito duto cyane twahura na bya bimenyetso by'amashanyarazi byaturutse ku gice cyo hepfo bikabyara amajwi atandukanye mu bunini. Uwo ni Daniel Levitin, umuhanga mu mikorere y'ubwonko bw'abantu. Ibimenyetso by'amajwi bijya ku bwonko binyuze mu gutwi bica mu cyitwa tronc cerebral. Ibimeze nk'amashanyarazi bijya ku cyitwa cortex auditif gikurikiranya amajwi uko arutana. Ni nka clavier cyangwa se kiriya bakandakanda aho kuri piano. Izo bita cellules ciliées ziba zifatanye na cortex auditif zikwirakwiza amajwi mu buryo bugenda burutana kuva ku majwi aremereye kugera ku tujwi duto tugera kure. Mbere abahanga babanje gutekereza ko mu bwonko bwacu harimo agace kagenewe umuziki, centre de musique. Nyamara nyuma baje kuvumbura ko ahubwo mu mutwe wacu harimo uduce twinshi twagenewe umuziki. Tubashije kubona ibice byose by'ubwonko bwacu bishinzwe gukora ku bimenyetso by'amajwi ngo bibihindure umuziki. Twabona bimeze nka feu d'artifice cyangwa se ya miriro baturitsa mu kirere mu birori. Ibikorwa byose mu bwonko ngo ijwi rihinduke umuziki bikorwa mu by'igihumbi 30 by'isegonda. Ntushobora no kumenya ko byabaye. Ku ndirimbo iryoshye barangiza gukora ku murya mu bwonko bwawe hamaze kuberamo ibikorwa byose bituma uwo muziki uza kukuryohera. Iyo Bobby McFerrin arimo kuririmba, icyo twebwe twumva ni umuziki. Iyo umuririmbyi aririmbye indirimbo ukayikunda ukumva urasa n'urimo gukirigitwa, ntabwo biba ari ugukabya, niko biba byagenze koko. Ijwi ry'umuririmbyi cyangwa se igicurangisho rinyura mu gutwi mu nzira ijyana amajwi mu bwonko rigatigisa ingoma y'ugutwi kwawe. Benshi muhita mutangira kuzunguza umutwe. Icyo gihe umuririmbyi aba agukoze ahantu hanyaho. Gusa niyo umuntu akuvugishije na waba gukozeho gutyo. Ibikorwa nk'ibi ubikuye mu magambo none ukabishyira mu gicurangisho nka violon. Ntabwo ijwi mu muziki ari ryo rifite agaciro ryonyine, ahubwo n'umutuzo urikurikira nawo ni ingenzi cyane. Muri uyu mutuzo nibwo umuntu yumva ibyo bamaze kumucurangira cyangwa kumuririmbira. Nta handi bitekerezo bye biba biri, ahubwo ni kuri ako kantu maze kumva. Iri ni ihuriro rya nyaryo ry'umubiri n'ijwi ry'umuziki. Mu bitaro isano iri hagati y'umubiri n'umuziki bayifashisha mu gufasha guhumeka abana bavutse batagejeje igihe, ndetse no mu kunoza umuvuduko n'injyana y'umutima ku barwayi bamwe na bamwe. Umuziki ukoreshwa kenshi mu gutuma umutima utera neza ku bantu bamwe na bamwe.
Hari abashakashatsi bemeza ko umubiri wacu ari cyo gikoresho gipima amarangamutima yacu. Daniel Levitin yafashe utwuma dupima umuvuduko w'umutima n'amaraso capteur adufatisha ku rutoki rw'umuntu nk'uko babigenza mu gupima umuntu mu buryo bw'ubuvuzi. Arangije amwambika ama écouteur ku buryo naza kuvuza umuziki aza kumenya uko umutima w'uwo muntu urimo gutera n'uko amaraso yarimo gutembera mu mubiri ndetse n'uburyo ahumeka igihe arimo kumva indirimbo runaka. La musique angoissante. Umuziki nk'uyu uteye akababaro utuma habaho guhinduka kwako kanya mu ruhu rw'umuntu. Ibi biri mu buryo umubiri ukoresha bumeze nko guhunga cyangwa kwirwanaho. Umuziki nk'uyu ukora ikintu mu mubiri wacu usanzwe cyadutera kwiruka tugahunga cyangwa cyatuma turwana. Ni umuziki uhamagarira umubiri guhinduka. Umuntu arahumeka cyane, inyama zo kunda zigakomera, umuvuduko w'umutima n'amaraso ukiyongera. Ni ibintu biba umuntu atabigizemo uruhare na ruto. C'est inconscient. Il n'y a aucune part de volonté ou de contrôle là-dedans. Uko kwirwanaho k'umubiri nibyo bituma hari ubwoko bw'imiziki abantu bumva bakumva iteye ubwoba cyangwa se agahinda, nyamara ibiririmbwamo rimwe na rimwe batanabyumva cyangwa se ikaba ari n'imiziki itarimo amagambo. Muri iyi myaka icumi ishize ikoranabuhanga ryariyongereye ku buryo uyu munsi hakoreshejwe ibyuma bikomeye bishobora kureba mu bwonko bw'umuntu IRM, imagerie par résonance magnétique. Abantu bashobora kureba ibintu biba mu mutwe wawe iyo urimo kumva umuziki cyangwa se iyo urimo kuvuza. Ni iki kiba mu bwonko bw'abanyamuziki? Ubundi kubera iki biriya bakora twese tutabikora? Umwarimu muri kaminuza ya Sheffield mu Bwongereza, Bwana Lawrence Parson, yakoreye ubushakashatsi ku baririmbyi babiri b'Abongereza, Jarvis Cocker na Richard Rowley. Aba nibo bamwisabiye kubarebera ikiri mu mutwe wabo nyuma yo kumara imyaka myinshi baririmba, bahimba indirimbo, banacuranga umuziki. Usibye kuririmba no kuvuza umuziki, nta kindi gikorwa na kimwe gishobora gutuma ubwonko bukora ibintu byinshi icyarimwe kandi bigahuzwa neza mu buryo bunyuranye. Kuririmba no gucuranga ni ibikorwa byinshi bikurikiranye kandi bisaba gufata icyemezo muri kimwe cy'igihumbi cy'isegonda. Bivuze ko abaririmbyi babigize umwuga, ubwonko bwabo bumenyera gukorera ibikorwa byinshi icyarimwe kurusha twebwe twese. Gusa na none igitangaje nuko nyuma yuko Lawrence Parson arebye mu bwonko bwa Jarvis Cocker na Richard Rowley, yemeje ko ubwonko bw'umuntu urimo kuririmba wenyine butarusha ubwo abaririmba ari babiri cyangwa se benshi gukora cyane. Bwana Parson yemeza ko umuziki ariyo nzira nziza yo kumenya uburyo ubwonko butondeka amakuru bwakiriye bukurikije igihe n'uburyo bwayaboneye. Ikibazo gihita kiza hano ni ukumenya itandukaniro riba hagati y'umuziki n'ijwi risanzwe nk'umuntu arimo kuvuga. Organisé de manière particulière, le son peut avoir des qualités musicales. Ijwi riteguye mu buryo budasanzwe rishobora kugira ubwiza no kumvikana nk'umuziki. Uburyo ijwi ryasohowe, niba rizamuka cyangwa rimanuka, ndetse n'umwanya ryamaze nicyo gishyira itandukaniro hagati y'ijwi risanzwe n'umuziki. Sinzi niba mwebwe mubizi, ariko hari abantu bavuga neza ku buryo umwumva arimo kuganira ukumva wakomeza kumwumva nk'uko wumva umuziki. Hagendewe ku muco n'uturere, buri gihugu cyangwa se akarere bigira indirimbo cyangwa se ubwoko bw'umuziki wumva ukagira amarangamutima runaka nko kubabara cyangwa se kwishima nubwo waba utumva ururimi ruririmbwamo. Daniel Levitin avuga ko mu mutwe wacu harimo utunyangingo ama miliyoni menshi tudafite ikintu dukora twingwiza murongo. Utu tunyangingo rero duhabwa akazi n'ikintu wumvise cyangwa se ikintu cyinjiye mu bwonko bwawe n'ejo kikongera, n'ejo bundi kikongera, n'ejo bundi buriye. Niba wumva indirimbo uyu munsi, n'ejo
nejo bundi nejo bundi buriya bigeraho utwo tunyangingo tugafata ko ari indirimbo ibabaje cyangwa sishimishije ku buryo kera ni wumva indi ijya kumera nk'iyo ngiyo nubwo yabiri mu gishinwa uzumva ko ibabaje cyangwa sishimishije byose bitangira tukiri ibitambambuga niba bitangira tukiri ibitambambuga rero ibi bihita bidusubiza mu bihe byahise bya kera cyane ubundi umuziki ubaho kuva ryari hari umugabo witwa Steven Mitten umushakashatsi ku mibereho y'abantu ndetse n'ibisigara amatongo yigisha muri kaminuza ya Reading mu Bwongereza mu 2015 yagiye mu majyepfo y'Ubudage aho itsinda ry'abashakashatsi mu bisigara amatongo bari bavumbuye ibicurangisho by'umuziki byakoreshejwe n'abantu bo mu myaka 2000 ishize aba bashakashatsi bavumbuye mu majyepfo y'Ubudage imyirongi yakozwe n'abantu bageze mu Burayi mu myaka 2000 ishize ni imyirongi ikozwe mu magufa y'inyoni iyi myirongi bavumbuye ari ibiri niyo myirongi ikuze kurusha indi yose yo mu isi nyuma yo gupima imyaka yayo nibwo hahise hamenyekana noneho uburyo abantu bo mu myaka 2000 ishize baririmbaga banacuranga niba abantu babayeho muri iyi myaka yose ishize bararirimbaga bakavuza imyirongi bisobanuye ko uburyo bwo kumva umuziki tubuhuriraho kubera ko umuziki twese dukora ahantu hamwe ku bwonko kandi uhakora mu buryo bumwe niba umuziki ari uguhuza amajwi no kuyasimburanya urwo ruhurirane rutugera ahantu hamwe kandi mu buryo bumwe gusa niba ari ukubimeze twese twagakunze indirimbo imwe yumvuze ko ari nziza nawe koko kumva ni nziza ariko ntabwo ari uko bimeze bitewe na kakamenyero kutunyangingo two mu bwonko cyangwa se neurone zakuze zumva amajwi runaka zikayahuza n'amarangamutima runaka niyo mpamvu uzumva umuziki w'abashinwa ukumva urabishye cyane nyamara abashinwa bo bawukunda kubi banavuga ko ari wo muziki wa mbere uryoshye ku isi kubera ko utunyangingo two mu bwonko bwabo twakuze twumva ayo majwi maze twiga kuyakunda tunayahuza n'amarangamutima y'ibyishimo iyi ngingo yo gukurira mu bwoko bw'amajwi n'umuziki runaka irahite tujyana ku bana uribuka indirimbo baririmbira abana umwarimu wigisha isomo ry'imitekerereze muri kaminuza ya Toronto muri Canada Madame Sandra Trebe amaze igihe yiga uburyo abana bitwara iyo bumvise umuziki abana b'amezi atandatu kugera ku mwaka umwe yashakaga kumenya niba uruhinja rushobora kumva indirimbo rukumva ni nziza My research looked at babies ubushakashatsi bwanjye bugamije kureba ubushobozi impinja zifite bwo kumenya impinduka mu majwi aririmbwa manuka hasi cyangwa aririmbwa zamuka naje kubona ko impinja zishobora kumenya itandukaniro muri ayo majwi mu ndirimbo ubundi bushakashatsi kuri iyi ngingo bwo bwagaragaje ko abana bato cyane ubahitishijemo kumva umuziki ucurangwa ujya hasi ni ukuvuga amajwi ava hejuru amanuka cyangwa amajwi azamuka ni ukuvuga ava hasi ajya hejuru abana b'impinja bahitamo kumva amajwi y'umuziki ucuranga amajwi amanuka ubu noneho ushobora kumva impamvu abana baririmbirwa buriya bwoko bw'indirimbo kuba indirimbo zagenewe abana zitabari hip-hop cyangwa se heavy rock nuko byakorewe ubushakashatsi n'abazi by'imikorere y'ubwonko bwacu ese ubwoko bw'imiziki dukunda bushobora kutujyamo tutaravuka nta myaka myinshi irashira abashakashatsi bavumbuye ko uruhinja mu nda ya nyina rushobora kumva umuziki Dr. Sheila Woodward wo muri kaminuza ya Caroline y'Amajyepfo niwe wakoze ubu bushakashatsi maze afata akuma gashobora gufatira amajwi mu mazi kazwi nka hydrophone agashyira mu nda y'umubyeyi utwite kugira ngo agafate amajwi yose uruhinja ruri mu nda rwumva umva iyo uririmbiye umugore utwite uburyo uruhinja twite rukumva had a little lamb ibyo wumva bihonda ni umutima wa nyina urimo gutera ndetse n'amaraso arimo kuvuduka mu mitsi aya ni amajwi y'ukuri ntabwo yakorewe muri studio ahubwo yafashwe na hydrophone yashyizwe mu nda y'umubyeyi utwite uruhinja rukiri mu nda
iyo rwumvise umuntu uririmba ruhita runyeganyega. Iyi ni ingingo yashimangiye ko kumenya ibirebana n'umuziki bitangira tutaraza ku isi. Ubushakashatsi bwa Madame Woodward bwemeje ko urukundo rw'umuziki umuntu ashobora kugira akiri umwana biba bishoboka cyane ko ruzaba ruke ku bana bavutse ku babyeyi bafite ubumuga bwo kutavuga. Kubera ko abo bana bakiri mu nda ntabwo baba barumvise umuziki cyangwa se abantu baririmba. Nubwo umuziki ugenda utandukana bitewe n'umuco, ariko ufite ingingo nyinshi uhuriyeho, hari niyo mpamvu umunyarwanda ashobora kuryoherwa n'umuziki wo muri Maroc. Abahanga bose bagiye barebera mu byuma imikorere y'ubwonko bw'umuntu urimo kumva umuziki, ntabwo bigeze bashobora gusubiza iki kibazo. Ni icyo umuziki wose wo ku isi uhuriyeho. Ni izihe ngingo zihuza hip hop n'ikinimba? Umushakashatsi wo mu kigo cyitwa Institut Max Planck mu Budage witwa Tom Fritz, ari kumwe n'itsinda rye bagiye gukorera ubu bushakashatsi mu misozi ya Mandara mu majyaruguru ya Cameroon. Aha ni mu mashyamba manini cyane, ahatuye abantu batigeze na rimwe bumva indirimbo z'ahandi usibye izo biririmbira bo ubwabo aho ngaho mu mashyamba. Abantu batarumva radio, batarinjira mu kiliziya, abantu bafite umuco utandukanye n'uw'abantu bo mu 2020. Abatuye iyi misozi ya Mandara bitwa aba Mafa. Ntabwo bazi ijambo umuziki icyari cyo cyangwa se indirimbo, nyamara babaho baririmba. Umva indirimbo zabo uko ziba zimeze. Nta muntu wabigishije kuririmba kubera ko bavukiye mu mashyamba kandi nta wayasohotsemo ngo ajye kurahura umuco n'imibereho y'abandi. Bacuranga imyirongi ikoze mu mahembe. Tom Fritz ajya kubasura yashakaga kugereranya umuziki w'abazungu n'uw'abamafa. Yafashe amafoto y'abantu bagaragaza amarangamutima ku masura. Ifoto y'umuntu ufite agahinda, y'umuntu ufite umujinya, y'umuntu ufite ubwoba, n'iy'umuntu wishimye. Yafataga umuturage w'umumafa akamwumvisha indirimbo y'abazungu iri mu njyana ibabaje cyangwa se ishimishije cyangwa se iteye uburakari, maze akabaza uwo mumafa kumwereka uko yiyumva mu gihe arimo kumva iyo ndirimbo, akabyerekana akoresheje ifoto igaragaza amarangamutima muri za zindi. Aba mafa nta na hamwe bibeshye. Umva indirimbo bose bumvishwaga bakavuga ko ari iy'ibyishimo. Kandi koko ni indirimbo y'ibirori. Umva bose iyo bumvise bakavuga ko iteye umujinya aho wumva ikiniga. Umva noneho iya gahinda. Namwe nk'abantu bo mu 2020 muzi ubwoko bwinshi bw'imiziki, ntabwo mwatandukanya n'aba baturage bari bumvise piano ku nshuro ya mbere. Umwanzuro kuri Tom Fritz wakoze ubu bushakashatsi ni le contenu émotionnel de la musique est amaranga mutima aterwa n'umuziki aba mu muziki, ntabwo aturuka mu muco twabayemo. Ibi bivuze ko umuziki utagira nyirawo kubera ko kuwukunda no kuwuha igisobanuro ushaka ntabwo bigendera ku muco wawe cyangwa se kuwaririmba indirimbo runaka mbere. Nk'iyi njyana bayita sarabande cyangwa zarabanda mu Kiyesipanyoli. Ni injyana y'umuziki watangiye muri Amerika y'Amajyepfo mu 1539 mu muvugo Vida y Tiempo de Maricastania, wanditswe na Fernando de Guzman Meyer wo muri Panama. Nyamara ubajije umunya-Espagne uzi iby'umuziki yakubwira ko zarabanda yazanywe n'umunya-Espagne Juan Sebastian Bach mu 1750. Ingingo nk'iyi hiyongereyeho kuba tumenya umuziki tutaravuka
ituma nta muntu wakabaye yitirira ubwoko bw'umuziki cyangwa se injyana runaka, ari nayo mpamvu benshi babyoroshya bakavuga ko imiziki nk'iyi ngiyi yari y'abazungu. Ibi bituma indirimbo iyo ari yo yose aho ikomoka hose ushobora kuyikunda ukumva ariyo ndirimbo yawe bitewe n'ibihe wayumvise urimo cyangwa se aho wayumviye. Iyo turimo gutoranya indirimbo twumva, duhitamo izo dukunda, ni ukuvuga izo twumva tukumva tumeze neza twishimye. Dufite impano ikomeye yo guhitamo ubwoko bw'indirimbo twumva zikadutera ibyishimo. Uyu munsi abantu bumva umuziki kenshi iyo bari mu ngendo, kubera ko ekuteri mu matwi zituma umuntu yumva hari uwo bari kumwe nyamara ari wenyine. Niba abantu bumva indirimbo runaka kugira ngo bagire uko biyumva, nuko umuziki ushobora gukemura bimwe mu bibazo byo mu bwonko bishingiye ku marangamutima. Kuva kera tuzi neza ko abantu bakunda umuziki, ariko noneho uyu munsi tuzi ko n'ubwonko bwabo buwukunda. Ubundi bushakashatsi bwo bwanerekanye ko umuziki ukora ku bwonko y'ibyo baririmba bifite aho bihuriye nawe. Aha niho baririmba indirimbo ukumva ari wowe urimo kuyiririmba. Aha ngaha abantu bashobora kumva indirimbo bagaseka cyane cyangwa se bakanarira. Bidashidikanijweho cyane, umuziki uhindura uko dutekereza, ariko nanone ushobora guhindura imiterere y'ubwonko bwacu. Hari umuhanga mu by'imiterere n'imikorere y'ubwonko, Umudage Gottfried Schrott, wemeza ko ubwonko bw'umuntu wahawe amasomo y'umuziki igihe kirekire buba butandukanye mu miterere n'ingano n'ubwo abandi bantu batazi iby'umuziki. Abacuranzi b'umuziki babikoze igihe kinini, igice cy'ubwonko bwabo cyitwa corps caleux kiba ari kinini kurusha bakoze umuziki igihe gito cyangwa se abatarigeze banawukora. Corps caleux ni igice gitandukanye ibindi bice bibiri by'ubwonko byitwa encephale. Encephale ni ituma tubasha kwinyeganyeza. Niba ushobora kuzamura ukuboko, kukumanura, kuzamura ukuguru, byose ni akazi ka corps caleux. Bivuze ko niba abanyamuziki bagira corps caleux nini, kwinyeganyeza no gukoresha ibice byabo by'umubiri biraborohera kukurusha wowe utarize umuziki mu buryo bw'umwuga. Usibye ibi, abantu bahawe amasomo ahagije ku muziki baba bafite ubushobozi bwo kumva kurusha abandi bantu basigaye. Ubushobozi bwabo mu kumva bugereranywa n'ubw'abantu bafite ubumuga bwo kutabona. Gottfried yemeza ko ubushobozi bukomeye mu kumva ku batabona ariyo mpamvu hari umubare munini w'abafite ubumuga bwo kutabona bazi kuririmba no gucuranga ibicurangisho by'umuziki ku rwego rwo hejuru. Hariho abanyamuziki benshi batabona. Imwe mu mpamvu zisobanura ubushobozi n'urukundo bagirira umuziki ni uko bafite ubushobozi bwo gukoresha neza uduce tw'ubwonko busanzwe dukorana n'amaso. Utwo duce dusanzwe dutuma abantu babona, bo badukoresha mu guteza imbere ubushobozi bwo kuririmba no gucuranga. Ikiyongeraho ni uko baba bafite ubushobozi bukomeye bwo kumva. Wongeraho ko usibye abafite ubumuga bwo kutabona, kwiga umuziki k'umwana muto bimufasha kumenya kuvuga neza kurusha abandi. Bemeza ko umuntu uzi neza iby'umuziki wabyize akabyumva aba ari intyoza mu kuvuga, ari nayo mpamvu abantu bagize ibibazo byo gutakaza ubushobozi bwo kuvuga bitewe n'uburwayi. Umwe mu miti abaganga bakoresha mu kubavura haba harimo no kubaririmbisha. Ntabwo byakoroha ko twese duhuriza ku mumaro kuririmba no kumva abaririmba bidufitiye, usibye kwishimisha no guhindura uko twiyumvaga mu mutwe. Haba kwishimisha nk'intego yo kujya aho baririmbira, cyangwa se haba gukunda kumva abaririmba tutazi tukumva biradushimishije, byose bibera mu bwonko. Mwakoze kutwumva.